Yes, tubahaye ikaze ni kuri Sam Plus N TV, muhawe ikaze abantu bashyashya mukore subscribe, turabakunda cyane kandi tugiye kujya tubagezaho ibiganiro bitandukanye umunsi ku munsi, muzajya mubona amakuru agezweho kandi amakuru yizewe muri showbiz ndetse no mu bindi bisata bitandukanye muri showbiz nyarwanda, yaba muri sinema, yaba n'andi makuru azaba ari ingenzi, tuzajya tuyabahereza gatanu kuri gatanu. Kora subscribe ndetse nubona video ari nziza jya ukanda like, ube wakora na sharing inshuti, sharing abavandimwe babashe kumenyera amakuru ku gihe. Yes, reka dutangirane n'iyi nkuru. Ni inkuru ivuga ku muhanzi waririmbaga gospel, bamwita Theo, bose babireba muramuzi. Yaje kujya ku rubuga rwe rwa YouTube channel agira byinshi atangaza ndetse amena umuceri mu mvugo z'urubyiruko. Yaje kuba yagira byinshi avuga. Rero ngaruke kuri kimwe cy'insengero. Wari uzi ko nshobora kuba mu byo nibuka nzi neza naba naranyoye ku nzoga bwa mbere nzinyweshejwe nabo nitaga abapasitori, abo nitaga abashumba, nkagenda ngiye kuririmba yantumiye kuko habaga hari ibyo mwavuganye ari buguhe, kwa kunda kubwira ati ngwino tugende tunasangire, kwajya kubona ukabona tumije nk'igicupa cya konyage. Ibyo se wari ubizi? Nimba wari unabizi se ugira ngo mu buhamya navuze ibyo narabivuze, ugahita wumva n'umutima uragusimbutse. Ubwo nuko natangiye kuzinywa, bamvangiramo n'udufanta ngo nywa, bakansomera ibyanditswe byera biri muri Bibiliya. Nzi ibyanditswe byinshi byakunywesha inzoga, ariko najya nkubwire ngo uzazinywa zikwandagaza. Mfitemo n'abandi banywesheje inzoga bambwira ko nta kibazo, turazisangira rimwe kabiri. Ndabafite bantaye mu kabari babonye maze gusinda kuko ntarimba ishoboye, muriruka muransiga, sigara mu bubari nkuramo imyenda, batumaho umudamu wanjye arara ijoro atazi naho ubwo bubari buba. Nabo ni abapasiteri muri babiri. Niyo mpamvu ntashobora guhakana izo nsengero zidasobanutse, izo nsengero zirimo ubutekamutwe, ntabwo izo nzishyigikiye. Ntabwo ndi buvuga izina, ariko wenda uriyumva nawe ubimenye. Ntabwo muhari mwanaye mu kabari mukigendera, naje ndi umuririmbyi mukansiga ndi umusinzi ku gasi. Abantu barabizi. Ndi umuntu wahagarara nkavuga ni hari umuntu, hari itorero ahantu nagiye, mwajya muri biro n'umushumba ngo nibura muganire uko iteraniro ryagenze, agahita akubwira ati ariko nuramudiyakono ureba nta mugabo agira, umbwire mugupangire. hari ibintu byinshi byamubayeho rwose abitewe n'abapasiteri, aho inzoga za mbere ngo yanyweye yazinyweshejwe n'umupasiteri. aramubwira ati rwose narakubatije, nkubatiza mu mazi menshi, ngwino nkubatize no mu nzoga wumva ibyo ari byo. Ibi ni byo Theo yagiye atangaza rero mu kiganiro yakoze gifite hafi iminota 30 irenga. Akaba yatangaje ko rero ndetse n'ibijyanye n'ubusambanyi yagiye avugwaho nabyo bifite aho bihuriye n'abantu bazwi mu ijambo ry'Imana. Ubwo hari n'abapasiteri bambwiraga ati hariya hari umudiyakoni kandi akeneye umugabo, ufite kuba waza ukabikurikirana. Yes, Theo rero nibyo yaje kubatangaza, aravuga ati rwose ibintu
byagiye bimbaho akenshi n'abakozi b'Imana twabaga turi kumwe baranshukaga, bankoreshaga amabara. Aragira ati hari ibintu banywa rwose birenze bisindisha kurusha n'izi nzoga muzi zisanzwe, ati hari byinshi muba mutazi. Yes, iyi ni inkuru rero yaje ko gutangaza abantu benshi cyane, baravuga ati noneho Theo finally amennye umuceri hanze ku mbuga zitandukanye, abantu batangaye cyane. Yes, indi nkuru rero tubafitiye ni inkuru y'itsinda rya Traffic Jam, abantu bakunda gusohoka murarizi, itsinda rikunda kubasusurutsa cyane, aba DJs batatu, triple DJs. Yes, uwo bita General Benda, Eric Semuhungu ndetse na DJ Caspi baje kuba bashwana. Rero Semuhungu aravuga ati DJ General Benda ndakwirukanye muri groupe yanjye, ati uri kwitwara nabi, uri kujya mu tubari twakubujije, tubari tudutesha agaciro, utubari tutari kuri level yacu, ntabwo twakomeza gukorana ujya kudutesha agaciro. Mu magambo yatangarije kuri live yari yakozwe na Godfather, mu ma live we ajya akora muramuzi, Eric yavuze ati General Benda ntabwo yumva, umugore we aramuyobya, mujya mu matwi tuganira ibintu turi ku kazi, yagera mu rugo akabihindura. Namubujije kujya mu kabari ka make gaciriritse, ariko byaranze ahora asubirayo. Rero njyewe ndamwirukanye, namwirukanye, ntabwo twakomeza gukorana atesha agaciro groupe yacu. Ako kanya bahise bahamagarana General Benda aza kugira icyo avuga, nawe agira byinshi atangaza byatunguye abantu. Ubwo yavuze ati njyewe kuba banyirukanye ntacyo bintwaye, nta kibazo mfite, nzakomeza nikorane. Ati kandi n'ikindi Eric Semuhungu yaransabye ndamwima. Ni ibintu byaje kuba bitangaza abantu. Murabizi ko Eric Semuhungu asanzwe akunda abo bahuje igitsina, ariko Semuhungu nawe yahise abihakana, aravuga ati nturi level yanjye. Ati nturi level yanjye. Tumva ni inkuru nayo ikomeje kugenda ivugwa hano kuri izi social media. Reka tube turekeye aha, tuzagumya kubana no mu zindi nkuru. Stay tuned.